ibyo by'uburyo urabona mfite umwanya wo kwirirwa nkuragiye kirandeba iki kijyo njyewe urabona ngufitiye impuhwe ngenda narakubyaye njyewe iyo sindi nyoko ntabwo nakubyaye ko nta mpuhwe mufitiye asamase kirarya ibyo byurya dore ko hariya bariye umuntu w'umugabo arya nk'uruhinja nta mwanya mfite wo kwirirwa nicaye aha ngaha nkuragiye nta n'impuhwe mufite sindi nyoko sinakubyaye sinigeze mutwita aho nyoko ari urusuhazi umusangeyo asoni irye by'uburya se asamase usura bigira ibiki ibi byose niwe wabiteye urumva kugisa gusa nawe wishyira mu bagabo nk'uri umugabo iyi mbwa y'umugabo ntabwo uri umugabo wowe kugisa ubwo se urandeba iki nta kintu wantwara urazunguza uburo twese uraruzungurizanya ntushobora kurugabanya tukarugabanya asama si ibyo wasama uri kwigira ibiki kwirishwa nk'uruhinja hano si uruhinja nta ruhinja mfite urumva kukigira ibyo byose nabiturunguramo Ana mereza amazi aho ngaho nihereze ndebe ko cyaba umunwa wacu waranatobotse ariko umunwa waratobotse wese uracyanshingaraje hejuru mu biki gatsinda kikabyina nawe uko gisa halo ni byiza sawa Ana bayo hano ukiteho ukigaburire cyongera gushaka kurya ugikorera n'amasuku kwigendera simari urabyumva cyangwa we nturi kubyumva ese muri iyi minsi usigaye wigira ibiki cyangwa utese mabuja ibyo nkubwiye n'ibyo umwiteho ndabyumva mabuja igende hangane ihangane uzakira ntabwo ari uko nguko bizahora ngaho reka urye ibyo bintu ihangane bimare ngasa ihangane ugerageze ihangane ubundi byagenze gute
byakugendekeye gute? Kwicara neza. Ihangane wicare neza. Gera haruguru. Gerageza ihangane. Cyakora Imana byose birakwira. Kwihangana nta kundi. Bizagenda neza. Utegurira aho uruhutse. Kangwe. Aguruka. Aguruka gendera tu. Aguruka. Kireba. Nigiye muri gahunda zanjye. None se sheri, ugiye muri gahunda zawe kandi uzi ko ndwaye ndembye, mfite na randevu ya muganga, nindiri bunjyane kwa muganga. Ubu urabona hari undi muntu wansigira hano? Kese urandeba ukabona ndiyewe ndi umushoferi wawe. Ariko uri umugore wanjye. Ahubwo wowe urugura kibara mu bagabo. Shaka abakujyana kwa muganga cyangwa uhamagare bene wanyu maze bakutware kwa muganga. Nta gice na kimwe gikora wowe uri kumbuza kujya muri gahunda zawe. Urahura juramye urajya urambuza kujya muri gahunda zawe. None se kuba amaguru ntakora, nta gice na kimwe gikora. Icyo ufite gusa umunwa ndomo. Nta kibazo ariko basi mbere uko wamfasha ngere kwa muganga. Mba mfite gahunda zanjye zindeba. Ubwo muri gahunda zawe sindi? Ntago ubamo. Ntago nyiri umugore wawe. Ntago ngewe pfana iki nawe? Nuse urabona niba bigenze gute? Izo gahunda zawe wahaguruka kagenda. Wagendesha umutwe, wagendesha amazuru. I don't care. Harya ngo uburi umugabo. Ubusuri umugabo nyabaki. Ariko amaguru yanjye kafite ibibazo batse kunkita. Aho kunjyana kwa muganga uri kumponyora gusa. Ngiye nkujyana kwa muganga. Ndashaka kubaza ugiye kandi nakubwiye ko ntari umushoferi wawe. Urumva? Ushaka abandi bakujyana. Soni. Nise zaba ukifuza. Vuga ngo abagabo mbwa barabona. Wowe uri umugabo. Ariko uribuka ko ari nawe wangize gutya iyi mpanuka yangize gutya sinawe utwaye n'imodoka. None wowe wavuyemo uri na muzima nta no gukoboka nicyo ndutishije. Ese yabaye gutya na mahitamo yanjye. Ariko urumva ukuntu unshisha muri iki gihe. Imana irakureba. Iyo Mana agenda uyamagarize kuvure. Ituma ugenda ikujyane kwa muganga muri iyo control nduzi ko ari control. Baragukontorora si biki. We ntaho kuri murankereza dore amasaha yanjye. Ushobora kunsiga ndagiye kwa muganga. Nakubwiye ko uhamagara nyuka bari uza kugutwara cyangwa uhamagara bene wanyu. Bagutwara njye sindi umushoferi wawe. Ntiwanyangaje. Urumva? Ntiwanyangaje. Nta ntege mfite zo uzahamagara abo uzajya ubwibibwira abo wangaje.
nta nubwo wagenda ngo ngukurikire kuko simbishoboye. Wa mugore ko bucya bwitwa ejo. Kuno kugorwa rwose abagabo barabona. Baye magorwa. Sinzaborera mu nzu. Cheers my baby. Cheers baby. Ku buzima bwacu. Wine kararyoshye cyane. sweetheart. Ayo mukumbuye. Oh la la. Kugera ariko. Shiri. Ni iby'agaciro ko kubona ndetse n'iby'icyubahiro byensiye kuba twicaranye umukobwa mwiza nkawe. Umukobwa wujuje byose ugaha Mr. Surprise umwanya. Narimo ntekereza byinshi nakubwira cyane iyo duhuye mu birabura ujye unyihanganira. No kubera ubuzima mufitiye ndetse n'urukundo ndakeka nitwa uhirwa kuko mufite. Abagabo bose bo mu gihugu cyangwa se abagabo bari mu isi nshobora kuvuga uhirwa kubera ko rwose ndi umwe mu bafite abakunzi beza kandi ndashima. Hari icyo ndashaka kukubwira kandi cy'ingenzi kijyanye n'uko uteye. Thank you baby. Sete dushatse ahandi heza ahantu hari freshe na fresheya ahantu heza cyane muri uru Rwanda cyangwa mu isi yose. Nihe wumva wajya? Nihe wumva wifuza gusohokera? Ndumva nshaka kujya nka Zanzibar. Zanzibar? Aho muri Zanzibar? Dubai, Seychelles. Come on, ntabwo twabikorera rimwe. Hitamo ahantu hamwe tubanza tuhagere, tubanza turyoshye, tubanza twishime. Yeah. Maybe twajya Zanzibar. Zanzibar. You miss Zanzibar? Très très. Okay, ntacyo reka turebe ukuntu twakwitegura tujye Zanzibar. Genda ushyire twambara njye mu nda nawe uratuzi. Bibi nta kibazo. Ariko twambara twiza njya mu nda njye wambara neza. Nzaza ntwambaye sheri. Ako nkunda kukubona mu maso numva nakwibonera. Wow.
looking so pretty. Wow. Baby rega ndi uwawe. Yeah, come for it. Reka niyambikire umugore sha. My queen. Yeah. Shumba. Karame baby. Useka neza. Urakoze sheri. Kandi mukura bikwiye uburyo usekamo. Niyo mpamvu nicikira igihe cyose. Iyo mbonye inseko zawe mba numva nanjye nagira icyo nkora buri gihe. Nanjye ndagukunda sheri. Utuma nuza muri njyewe, utuma numva nta kibazo mfite ndi kumwe nawe. Really? Oh, wow. Niba ndeba ko kazabuka kuri hano. Byose ni wowe sheri. Buriya hari ukuba wagura ikintu gihenze ukagiha umuntu ariko ugasanga ntabwo kimubereye. Mukuri ntikingana n'agaciro ka wowe rero akantu kose naguhaye mbona ewana kajyaho ukabona ni fit kubera ko you're so beautiful amazing. Sheri rega byose ni ukubera wowe. Ku buzima bwacu ariko twibagiwe. Twigeze ari ntacyo bitwaye. Banza. Oh. Kaka wine kararyoshye. Se ko ndebe iyi wine niyo bitandukanye. Cyangwa nuko yimpaye. Birajimeze. Yanjye. How do you feel? Meze neza. Really? Yongera nayo. Right. Muri iyi si rero hani ndabizi ko haba hari ibikuta byinshi. Ariko niyemeje kugukunda kandi nta wundi mugabo ugomba kugukunda. Ugomba kuguha urukundo rukwiye icyo ushaka cyose ugomba kukibona. Umukobwa mwiza nkawe ntacyo wamburana. Nzaguha ibyo wifuza byose. Ariko nanjye ndabizi ko ibyo nifuza byose uzabimpa. Cyane sheri ntacyo nakwima ngifite nawe urabizi. Really? Niyo mpamvu uri mwiza. Niyo mpamvu ntawe unganya nawe ubwiza. Ndi mwiza wawe sheri. Umukobwa w'icyitegererezo, right? You are mine. Yeah, of course. Narimo ngenda ahantu mbona abakobwa barimo banyitegereza. Nzabakubita njyewe abakobwa wait. Uri bwa nitwe twatemerewe ushize. Urahibuka? Ndahibuka sheri. Noneho mbere yuko maze nabonye abakobwa hafi aho ngaho. Urumva umuntu yari mu modoka arareba mba ndarebye. N'umuntu uturuka harya ruguru gatoya. Sha isukubeshya. Nahise numva ubwonko bwanjye bugurutse. Ahubwo mbanya nibaza rimwe na rimwe ari igihe watuma nanagomba abana. Sheri nawe urakabije aho ngaho. Come on, that's the truth. Urabona hari ukuntu umuntu aba afite wenda ibitekerezo uvuga ati okay ngiye guca aha njye ahangaha, right? Noneho ukabona nk'ikindi kintu kiraje mu bwonko ngo bya bindi wari urimo ku kanya urabyibagiwe. Nibyo. Nari nakubonye hariya ruguru umanuka mbona uburyo wambaye. Uri wambaye kajipo keza kamwe k'umweru kagira mba ndabonye utambutse. Uko watambuka numvaga ubwonko ariko nyine ndahirwa kuri uwanjye. Njya nibaza ubaye uri uwundi mugabo. Ntabwo byakunda sheri wanjye. Ntabwo byakunda sheri wanjye. It's gonna be happen. Duwawe. Uwanjye igihe cyose. Nanjye nduwawe hani. I love you so much. Hani rero. Ariko ndabona ufite agasahani isanga. 11:40. Bwije. Nari mfite kujya ahantu.
wihangane urabizi ko mba numva ntagusiga Ndabizi. kandi urabizi iyo turi kumwe rimwe na rimwe gutandukana biragorana oya nta kibazo shiri biragorana yego so none se nagusaba wanyemerera nkagenda nta kibazo shiri turagendana twese ahubwo nanjye mpite ntaha ntabwo ushaka kumusiga ntabwo wansiga nanjye ndahita ntaha really yeah I love you sweetheart I love you more really yeah it's okay my love ndakwimutete let's go Ana, ngwino tuvugane gato. naje rwose. Meze neza? meze neza. Nagira ngo tubanze tuganireho gato Yego. bitewe n'ibihe nari mazemo iminsi. Urabizi ko maze igihe ndwaye ariko nshaka gushimira. Nta kibazo boss. Yego. Shoo. Hello? Hello. Shoo. Oh la la, sweetheart, how are you? I'm good. None se ko nta Okay? I'm good. Wow, that's my queen. Meze gute se? Meze neza. Handi wagize se? Nahageze. Really? Yeah, nahise ko mpagusanga ahubwo. Cyari akantu nagize gato, imodoka yanjye yagize akabazo gatoya. Mbanza guca mu igaraje ariko I'm on my way coming, okay? Okay. Okay, after some time I have to come, okay? Okay. Yeah, I love you, baby. More. Love you more. Okay, mwah. Mu burwayi bwanjye wambaye hafi ndetse wananyitayeho kurusha uko umugore wanjye yanyitayeho. Nta kibazo boss. Yego, wambereye imfura. Undi se boss naje kure wari urwaye iki byari bimeze bite? Byagenze bite? Erega Ana, biriya bintu ubundi ukuntu byatangiye twari turi mu modoka na madamu. Twari turimo tugenda tuganira. Noneho biza kugeraho hari ibyo tutumvikanye neza, tumera nk'ababitonganiyemo cyangwa se ntitwabyumvikanaho. Njye naje kwikanga rwose imodoka yamaze kurenga umuhanda. Nisanga muri koma. Nikorera kurwara, mera gutya, ariko niko gufata umwanya nanone ngo ngushimire. honey wow that's a beautiful day again umunsi w'ibyishimo nanone my queen honey Babe. unyihangane nakerewemo nayo mfite ka kananiro ko ka weekend ishize It's kari okay. It's okay. kari akananiro kari kakindimo buriya ariko ndumva umeze neza. It's okay, babe. ndabona umeze neza as usual. Yeah. You're so beautiful as usual. Honey, ngira icyo nkubwira. Yego. Buri munsi uko bwije nuko bukeye. Kuki ubwiza bwawe bwiyongera? Byose mbikesha wowe sheri. Banitegereza nkareba. Uzi ko burya ndushaho kugenda nkukunda
ubundi abandi barakundana bahura kenshi ugasanga urukundo ruragabanuka but my life wow it's more and more become more and more ruhinduka rwinshi buri uko bwije n'uko bukeye n'ubwiza bwawe rero niko umeze abandi iyo bamaze kumeranya igihe batangira kubona ubwiza bugabanuka bugenda bimerewe somehow ukuntu ariko beautiful uhinduka mwiza kurushaho hanini ngira ngo nawe urabibona uburyo yitwara na n'ubu yitwara nabi rwose ku buryo budashimishije kandi ahatari nyine ni wowe mba mfite ni wowe undwanaho ukamfasha ndabigushimira cyane humura boss humura uzakira ni ukwihangana mu buzima nyine ibintu bitubaho ariko bisaba kubyakira no gukomeza kubisengera uzakira humura ariko nanone bikimeze gutyo hano hari surprise nashakaga gukora. Surprise? Yego. Surprise bwoko ki boss? Hari surprise nashakaga gukora, hari umuntu nshaka gutungura. None nkajya kumureba kandi ndashaka ko tujyana. Turajyana gute se kandi utanagenda? Oya. Ntuzi ko ufite ikibazo cy'ubumuga? Oya, nimeze neza ubu ngubu. Oya. Mpagarara ubibone. Oya ntabwo bishoboka. Mpagarara ubibone. Nari nzi ko umaze iminsi urwaye. Oya, genda. Genda rwose. Dore. Genda muzima. Ndagenda ibyabaye byose hari impamvu. Imana ishimwe. Iyo mpamvu rero niyo ngewe ngira ngo ngire icyo nyikoraho. Imana ishimwe. Ndashaka ko tugenda ukamperekeza noneho ibindi uraza kubibona nyuma. Nta kibazo ndaguherekeza. Imana ishimwe kuri muzima mana we boss nari nzi ko urwaye. Maguru yawe ni mazima. Ni mazima. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Asigaye rero tugiye kujyana aho hantu noneho we ibindi uraza kubibona nyuma. Nta kibazo kanitegure tugende. Sawa. Ndibuka umunsi turi Zanzibar ukuntu ibintu byari biryoshye. Ibintu byari biryoshye cyane. Zanzibar niho hantu heza wanjyanye muri ubu buzima. Uzi ko ntari nzi kuzi kubyina bigeze hariya. Yego. Ni ukuri. Warabyinnye numva wana. Siko numvaga buriya ari ibintu biri aho. Really? Yeah. Nuko ako buretse. Hagati wari wabanje kwitoza kubyina mbere. Wapishiri. Nyine nuko umuntu aba nyine asanzwe nta kintu nigeze nitoza. Yari karimo. Ni karimo no kubyina kwawe. Wow. Barambyinisha numva icyuya neza birananira. Pengira ku munota wa nyuma numva no guhumeka byanze. Uzi no koga wana ndi kwigisha koga ni. Byari nyine aba maître nageur nyine nibo batwigije. Cheers babe. Oh wow, twibagiwe. Celebrate 1 year. 1 year in love. We are very happy. My queen. Ubaye iki ko wikanga? Wari uzi ko ntagera hano? Uyu se wari hano gukora uramushinzwe. Reka kwika nyine wari uzi ko ntagera. Nibi wiberamo. Ibi ngibi ubayemo nukubayeho. Waranyangije wari uzi ko wananyishe wandangije amaguru wayaciye ntagenda nibi wiberamo. Uriya wari uzi ko uragenda. Robert iki? Ntagenda. Ndabuzwa n'iki kugenda? Sheri wande. Gashirira amenyo. Uriya wari uzi ko wandangije. Ko ndi ikintu cy'ikimara kiri aho ngaho kitazongera kugira icyo kimarira. Uriya wari uzi ko aya maguru yanjye atazongera kujya mu nzira. Wait. Wowe urambaza iki? Urimo muravuga. Ubundi ni uwahe? Wowe urambaza iki wowe? Ntacyo mvugana nawe. This my girl, bro. Yoga. Yeah. Uragenda. Ibyo wewe uragenda neza. Muzi cyo ngusubiza. Yoga. Niwongera kuvuga imbere y'umugore wanjye. Uranyumva neza? Ushobora kunyibera mu kagera. Niwongera kuvuga imbere y'umugore wanjye we turanabipfa mvawe nkubaze. Buriya wari uzi ko wanyishe wandangije. Ko amaguru wayaciye. Ko wanzirikiye mu nzu. Ndiwanjyana kwa muganga. Nta kintu na kimwe wankorera. Baby, what is this? None kumbi umwaka urashize ubu gutya ngo muri kwishimira umwaka ngo mumaranye umwaka bakundana.
nuko umubayeho. ubundi se yaje gukora iki? Arakureba nawe ceceka tuza. Uyu ni umukozi wo mu rugo yagombaga kumerekeza akakubona akabyibonera. Wa mu mwanya gato uranyumva neza? umva mugabo dore n'umupira nawe ukina. Buriya waruzi ko biriya byose nabikoze ngira nkurebe mu bwonko. uyu ni umugabo wawe. Ntizikora ababyinnyi nk'abarebyi nawe ziragukoze. Wa mukobwa we buriya nyine wari uzi ko umukobwa ni umugabo. ibi nabikoze nabitekereje. We ceceka wowe ko nyine ngo rizabagabo muntu w'umugabo kubera iki se? Ese reka nawe reka maze nkubaze. Buriya uzi kuri gusenya urwanjye nawe urwawe abandi bari kurugera amajanja. Urabyumva? We ceceka reka njye nkubaze wa mugore. uyu si umukobwa. Narebaga ibintu wankoreraga byose. Wa mugabo uyu umuntu kuvuga simbyumva. Yego uyu ntago ari umukobwa ni umugore wawe. nyina ninde se niba ari umukobwa? Ibyo byihorere wa mugabo we. Bimeze bite se? Ubundi turi kuvuga niki? We ntari cyo kukubaza. Uri kunshura umwuka mva wa mugore we. Buretse wankoreye ibintu bibi byinshi. Banza unyumve neza. Wankoreye ibintu bibi byinshi. Ngerageza kwiga ikintu cya mbere igisubizo. Utankoraho. Buretse gatoya. Utankoraho. Umva mugabo we nawe nkubwira. Buretse gato. Wareka kunshura umwuka. Buretse. Wa mugabo ubu nonaha nagukubita ndikirahure mu mutwe. Kandi nta kintu wasubiza. Uranyumva neza? Nta mpamvu nubahana nawe. Utankora mugore we. Nubahana nawe. Uyu ni umugore wawe. Nubahana nawe. Uyu ni umugore wawe mwarashingira. Wowe wakubahwa. Ntabyo nkubahamo. Ceceka mva mugore we. Wowe ubu tuvugana. Uyu ni umugabo ibyanjye nawe. Ibyanjye nawe. Biri kurangira. Utankoraho. Iyi myaka ujya kabugabo ugenda wisigasiga ngene ushaka. Utankoraho. Ubu ngubu tuvugana. Ikirego cya divorce gatanya kuri RIB. Ubu ngubu ugomba guhamagarwa bakubwira ko wareze. Njyewe nawe wari uzi ko wanciye amaguru yamaze kuba paralize ntagenda. Ukirirwa umbwira ngo nifite gahunda zanjye ngo buriya rero ubu babonwa n'uhagaze buriya narakubonye ntiwambonye. Nta mugore ukurimo sindi sheri wawe nta nawe tugihuriye. Ndagira ngo ubwize ukuri ko nawe tugihuriye. N'uyu mugabo nako kakagabo katapata camutema kundi nzakwereka. Umva mugabo we. Ariko wowe ntukarabe mu maso. Dore tankora abadayimoni bawe ntabashaka. Ndakarabye isi yose bimenye, isi yose bibone. Ndakarabye. Soso kura kuri nari mbizi ko hari byo wishingikirije. Nari nzi ko hari abandi nyine ku ruhande. Niyo mpamvu ntari nkiri umugabo. Harya ngo ndimbwa. Ndabyemeye. Ndabyemeye. Nta soni. Aho natahaya. Nta soni mugira. Bura wari uzi ko wamfatishije rwose. Wari uzi ko wibera mu maraha. Ese burya naba wambwiraga. N'uyu uhoraga guhamagara. Ngahita mbigipopi. N'uyu burya wagutwaye uruhu n'uruhande. Ko mbona nta nicyo ndusha. Ubu buri neti. Buguri cyabiri. Ubu buri neti ubu ngubu. Reba imisatsi. Tiyogoshwa ntazi mashini nta. Rivuga bangaba nibo wandutishije. Utankoraho. Utankoraho. Ubundi n'uyu mwanya wanjye mpagaza ndikuta. Mabuja warahemuka. N'uyu mwanya ndikuta. Shinguka imbere wowe. Uyu nguyu. Imana yamuremye iragahoraho. Iyo atabaho mba narashize mu mwuka, mba narishwe n'inzara, simba noga, suko mba nsa, nta kintu mba ndiho. Utankoraho nabikubwiye. Kandi byanjye ndabirangije. Kugira uzongere kumva n'umwuka wanjye. Reka rero nkubwe n'ijambo rya nyuma. Wansize mu rugo uragenda. Egerayo. Kandi dore buri munsi wagenda gukagaruka ukansanga. Wiriwiyo. Buriya nubwo wagendaga mbabarira ndagira mbikubwire neza. Burya wagendaga bakagushimisha. Turebe uyu mugabo. Wasanga nifitiye umugore we mu rugo. Ubu nagenda arashyika fumbata umugore we. Egera utankoraho. Ariko wowe se urafumbatana. Ubu nibwo ugiye kubona rero igisobanuro cy'umugabo wo mu rugo. Babandi mwibwira ngo murabasanze nabo hanze nabakanya gato burya ntiwamurambirizaho. Utankoraho. Kandi iyo muvuyeyo nitwe musanga bo mu rugo. Kandi kindi ugomba kumenya. Umugore wasambanye kaba kabaye. Umugore wasambanye kaba kabaye.
kuko burya umugabo aragenda ariko abajyanye umufuka, ariko umugore ajyana umutima, yagiye ntagaruka. Urabyumva neza? Ubura nuko umutera umuntu umujinya ukabona umuntu araje azanye ikintu nakuyawiye ndagukubisa uramenetse mu kanya ngo imageragere. Naba nziza iki? Noneho singa utunze n'urutoki. Ndebe. Inzego zibishinzwe zizabyikemurira. Uri kunguta iki? Urivovota yikubita yuhora iki wa mugabo we? bose bihorera. Wavomeye mu kiva. Dawe gutankoraho. Nabikubwiye. Bihorera uriya nawe azaboneka. Tankoraho. Twigendere kwanza. Ndavuga iki namwe. Twigendere. Toka we. ushobora gukuraho izo njaba ngo ni intoki, ushobora kunkuraho izo njaba. Niba ushaka amahoro mukobwa we, babara we kunyi izo njaba ari fata gutyo zikureho. Who are you? Babarira. I say who are you? Umva mukobwa we. Banzu unyumve. Kurugutura amatwi wumve. Babarira. Niwongera kumvugaho na gato uko kuraho ko gasakwa mbeba gusimara ndaya mbaya gusa karaya nkaka ikigusko kareba